Yesashimwe ndabasubije mwese bari mu nzu y'Imana mu rusengero hanyuma n'abandi bazumije ijambo ry'Imana nyuma kuri Kristo Yesu TV mwese ndabasubije mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha, tugize umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza cyane. Imana impaye ijambo ngo nkugezeho kandi rigiye gufasha ubugingo bwacu. Reka dusenge. Turagushimiye Mwami Yesu kuguha umwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe. Turakwishimiye, ngwino twigishe kandi tubanje kuguha imitima yacu, gukoresha amaraso yawe aho twakiraniwe hose, ibyaha byose bikurweho mu izina rya Yesu, kugira ngo tuboneke utwishimiye, twumve ijambo ryawe utwishimiye. Gushimiye imbabazi zawe kandi turazakiriye mu izina rya Yesu. Sabiye abantu bose Mwami wumva ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma, kugira ngo biteho abafite ibyifuzo bitandukanye, buri wese umubere igisubizo, abarwayi bakize. Mwami Yesu, sabiye abantu barwaye ngo bakize, kandi ndabingingiye mu izina rya Yesu. Abari gutaka, abari kuribwa, abari kubagwa, abo bose Mwami bakeneye ikiganza cyawe. Ndakwinze kugira ngo muri aka kanya buri wese abone neza yawe, kandi bazagushima, tuzagushima, tuguhimbaze. Yambaje mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi. Imana igiye kudutembereza tujyane mu gihugu gishyashya, tujyane mu bihe bishyashya, twinjire mu buzima bushyashya. Nitujya mu mwuka turabona dufite ineza y'Imana twahawe. Ngiye gusomera ijambo ry'Imana nifashisha impaye muri Yesaya igice cya 43, umurongo turasoma umurongo umwe wa gatanu gusa, uvuga ngo ntutinye, ndi kumwe nawe, nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba, nzagukoranya ngukure iburengerazuba. Iri jambo ni ijambo rigufi, ariko ni ijambo Imana impaye kugira ngo ndikoreshe mvuga ibihe byiza abakristo tugiye kwinjiramo mu gihe gitaha. Uyu munsi Imana ishaka kumvuga ku myaka 1000 y'ubwami bwa Yesu hano kuri iyi si. Tuvuga ko Yesu ari umwami, nibyo koko ni umwami, kandi nibyo koko. Ariko tugiye kubona ko hari igihe Yesu azaba ari umwami kandi ategeka iyi si yose nk'umwami. Iyo myaka 1000 ni imyaka y'ubwami bwa Yesu tuzabamo tugarutse tuvuye mu ijuru. Ntabwo subira inyuma ko twabibonye ubushize, noneho twageze ku isi tuvuye mu ijuru tugarukanye na Yesu, aje kuba imyaka 1000 kuri iyi si. Uyu munsi niho Imana impaye ngiye kuvugaho. Ni ibihe byiza cyane kuko tuzabibamo, ni ibihe byiza cyane kuko tuzaba tubyishimiyemo, ni ibihe byiza cyane kuko tuzaba dufite umuyobozi cyangwa se umutegetsi wacu ari Yesu ubwe uyoboye. Yesu azaba ari umwami w'abami, n'ubu nibyo niko ameze, ariko igihe azaba ari umwami w'abandi bami azaba yahaye nyine ubwami hirya no hino, ariko we ari umwami w'abami ari gutegeka abami bose bo ku isi, ari we mwami umwe rukumbi utegeka isi. Muri icyo gihe kandi Dawidi ni we uzaba
ategeka Palestine yose. Dawidi azaba ari umutegetsi wa Palestine cyangwa se azaba ari muri kapitali y'ubwami bwa Yesu. Ntekereza mvuga nti Dawidi wishe Goliyati cya gihe, Dawidi wishe Abafilisitiya batari bake, azaba ari we uyoboye kapitali ya Yesu, ari we ufite ubuyobozi bw'uwo mujyi wa Yerusalemu. Ntekereza ko bizaba ari ibintu ubisomye neza wasanga ari ibintu bizaba bifite icyo bisobanuye. Ari Dawidi ubwe wiyiziye kuyobora ahantu hariya, kandi azaba ari igihe isi izaba ivuye cyangwa se iyo isi azaba ajya guhosha intambara ikomeye izaba iri ku isi. Bizaba ari ibintu byerekana ko Dawidi azaba afite akazi ashoboye, kuko Dawidi nyine nk'uko tumuzi ni umuntu ushoboye urugamba. Icyo gihe azaba nakora ibikoresho bitari bya cya gihe, ariko Dawidi azaba afite ubuyobozi bw'uyu mujyi, kandi azawuyobora neza ushakire n'umutekano. Intumwa za Yesu kwa 12 zizaba ziyoboye imiryango 12 y'Abisirayeli. Intumwa 12 z'Abisirayeli zizaba ziyoboye ari abayobozi bakuru b'imiryango 12 y'Abisirayeli, kandi Imana izashyiraho abo birayita abacamanza. Imana izashyira abacamanza hirya no hino ahantu hatandukanye, nabo bazajyaho icyo gihe. Ubu ndavuga ubuyobozi bw'icyo gihe uko buzaba bumeze. Ikindi kandi imijyi izaba imwe n'imwe izaba yarashyizwe hamwe ifite abayobozi bayo. Urumva ko isi izaba ifite ubuyobozi busobanutse, harimo gahunda isobanutse. Abantu benshi bajya bibaza ku rusengero rwa Salomo rwasenywe. Urusengero rwa Salomo rwasenywe kugeza n'uyu munsi ntabwo rwubatswe. Muri iki gihe cy'imyaka 1000 niho urusengero rwa Salomo ruzongera kubakwa. Abitegereje imbere yaho n'ushaka kumva nayo amaso, ruzasanwa mu gihe cy'imyaka 1000 y'ubwami bwa Yesu. Ikindi tubona muri ubwo bwami bwiza abakristo dukwiye kwishimira ni uko Abisirayeli bose bazataha mu gihugu cyabo. Urabona ko muri iki gihe Abisirayeli bari ku isi hirya no hino baranyanyagiye kubera impamvu zitandukanye, ariko icyo gihe mu myaka 1000 y'ubwami bwa Yesu Abisirayeli bose bazataha basubire mu gihugu cyabo hariya cya Isirayeli nyine. Kandi ikindi kizaba cyiza icyo gihe ni uko Abisirayeli bose noneho bazemera ko Yesu ari we Mesiya. Bose bazemera Yesu kandi bamukunze kandi bamwishimiye kandi bamwubashye. Ibyo kuba bamusuzugura ubu ngubu icyo gihe ntibizakunda, ahubwo bose bazaba bemera ko Yesu ari we Mesiya. Ikindi tuvuga iby'ubwami bwa Yesu bw'imyaka 1000, harimo ibintu byiza bitandukanye, ntabwo mbivuga byose ariko ndavuga bimwe na bimwe. Ikindi nshaka kuvuga ni uko uburwayi bwose buzakurwaho, nta burwayi buzaboneka mu bwami bwa Yesu bw'imyaka 1000, nta burwayi buzaboneka muri ubwo bwami. Ikindi muri ubwo bwami bw'imyaka 1000 abantu bazarama, abantu bazabaho igihe kirekire nk'uko byigeze kubaho kera abantu bagitangira kubaho nyine. Imyaka yo kurama iziyongera cyane muri ubwo bwami. Hanyuma kandi hazabaho amahoro ku isi yose, uzabona ubwami bw'amahoro aho ugiye hose ari amahoro, wumva ahantu hose bituje bimeze neza. Ikindi kugeza ubu ngubu hari ikibazo gikomeye cy'uko igihugu Imana yahaye Aburahamu kubera ko Abisirayeli batitwaye neza, ntabwo kugeza uyu munsi bagifite nk'uko kigomba kuba kingana. Ariko mu bwami bwa Yesu igihugu uko cyagombaga kuba kingana nyine cya Isirayeli kizaba hazaba habonetse uburyo cyangwa se igihugu cyuzongera kizabasha kugira ubunini bwacyo cyagomba kuba gifite ubundi. Ubu ntabwo gifite ubunini buhagije
nkuko cyagomba kuba kingana kubera ko Abisirayeli bitwaye nabi mu maso y'Imana n'ubu ngubu urabona ko bakirwana bakigira gute ariko icyo gihe ubwami bw'imyaka igihumbi bwa Yesu igihugu cya Palestine cyangwa se igihugu cya Aburahamu na Isaka na Yakobo kizajya gifite dimansiyo zacyo kingana nkuko kigomba kuba kingana mu by'ukuri ikindi ni uko Yerusalemu hazaba ahantu isi yose ifata nk'ahantu ho gusengera Imana Yerusalemu zaba ari nka centre yo gusengeramo Imana idasanzwe bisa itandukanye n'ahandi hantu hanyuma kandi icyo gihe hazaba ibyishimo abakobwa n'abahungu bazaba barokotse grand tribulation cyangwa se umubabaro mwinshi uzaba uri ku isi abana bazaba abahungu n'abakobwa bazaba bishimye biruka bakina mu mabarabara cyangwa n'ahandi hose bishimye mbese bafite ibyishimo bakina nk'abana batoya baguwe neza ikindi icyo gihe tuzavuga ururimi rumwe twese isi yose izavuga ururimi rumwe ku buryo tubasha kumvikana mu guhimbaza Imana tuzaba tuvuga rumwe twese turwumva kimwe tuvuga ururimi rumwe abantu babasha kumvikana kandi bahimbaza Imana batanyuranya hanyuma ikindi ni uko umuvumo isi yabonye muri cya gihe Adamu yakosaga umuvumo uzaba wakuweho kuri iyi si umuvumo uzaba wakuweho hanyuma isi ibisi itarangwamo umuvumo ahubwo isi irangwa n'umugisha hanyuma icyo gihe inyamaswa z'inkazi n'utunyamaswa dutoya bizabasha kwegerana nta kiryo ikindi interineti abasha itarya imparage cyangwa se impara cyangwa se utundi tunyamaswa dutoya inyamaswa z'inkazi n'inyamaswa ntoya zose zizaba ziri umwanya umwe zikundanye ntayo ishaka kwangiza iyindi hanyuma n'abana batoya bazabasha gukinisha inzoka z'inkazi zitabasha kubarya bizaba ari ubwami bwiza kandi icyo gihe urupfu ruzakurwaho mu myaka igihumbi y'ubwami bwa Yesu nta rupfu ruzabonekamo nta marira azaboneka muri ubwo bwami hanyuma kandi ibipfa amatwi bizabasha kumva impumyi zizabona hanyuma kandi n'ibimuga cyangwa se ibirema bizabasha kugenda mbese nta bintu bibi bizaba muri ubwo bwami muri ubwo bwami kandi abantu baziyongera ubwenge kumenya Imana abantu bazagira ubwenge bwisumbuye cyane mu kumenya Imana kumenya uko Imana ntabwo tuzamenya Imana uko yakabaye ariko tuzagira mu cyiciro cyo hejuru mu bumenyi ku Mana yacu kandi ikindi muri ubwo bwami bw'imyaka igihumbi umwuka wera azakorera ku isi yose umwuka wera azisanzura ku isi yose akora mbese nta nkomyi abantu mbese buzura umwuka abantu bari mu bihe by'umwuka abantu baguwe neza bishimye ndetse abantu benshi ku isi yose uzasanga bari guhimbaza Imana mbese ahantu hirya no hino ku isi abantu bahimbaza Imana abandi basenga mbese ubona isi koko ifite isura nshyashya kuruta isi tubona uyu munsi navuze bikeya muri ubwo bwami bw'imyaka igihumbi kuyomba kumbuze ibihe byiza bidutegereje imbere bene data imbere yacu ni heza ubushyuhe twavuze mu ijuru ko bizaba bimeze uyu munsi tuvuze ku isi muri ubwo bwami bw'imyaka igihumbi ko bizaba bimeze murumva ko ubwo bwami ni ubwami butandukanye n'ubutegetsi tuzi muri iyi si n'ubwo bwaba ari bwiza gute muri ubu bwami ni ubwami abantu bazabona itandukaniro ry'umuyobozi mwiza n'umuyobozi mubi muri ubwo bwami
tuzabona ko hari ibintu burya twari twarabuze kandi bihari nyine turimo kubona muri icyo gihe. Muri ubu bwami tuzaba turi kumwe na Yesu wacu ari we mwami w'isi, kandi turi abana be cyangwa se turi abana b'Imana, turi mu bwami bwa databuja, turi mu bwami umuyobozi wabwo ari waducunguje amaraso ye, turi mu bwami bw'umutegetsi watwitangiye, turi mu bwami bw'umutegetsi udukunda cyane, turi mu bwami bw'umutegetsi utwifuriza ibyiza, kandi turi mu bwami dutegereje ko tuzabuvamo noneho tuzamurwa dusubira mu ijuru kubana na Yesu, kubana n'Imana iteka ryose. Tuzaturi mu bwami bwiza muri iyi si, ariko tuzi ko duhishiwe n'uwundi ijuru tugiye kuzasubiramo na Yesu atujyanye dusubijeho mu ijuru, tugiye kuba noneho mu ijuru iteka ryose. Ariko no muri iyi si tugasogongera ibyiza byo muri iyi si burya twabujijwe cyangwa se tutabashije kubona mu gihe twari tukiri mu bwami butari ubwa Yesu. Ubwami bwa Yesu buzaba ubwami abantu bumva banezerewe. Ibyo byose ndi kubabwira kugira ngo tuzabashe kubibamo, ni uko uyu mwanya ni uko uyu munsi utegura nyine ayo mahirwe. Ntawe uzitura muri ubwo bwami gutya nka gisida, ahubwo kuzaba muri ubwo bwami ni uko uyu munsi wemera ko Yesu aba mu bugingo bwawe kandi akagutegeka, ukamwakira mu bugingo bwawe nk'umwami n'umukiza, ukaba wicaye uzi ko ufite Yesu muri wowe. Niho aya mahirwe turimo kuvuga y'iki gihe uzabasha kuyabamo. Ubuzima bwacu nyakuri ni ubuzima tuzabamo nyuma y'ubu ngubu turimo muri iyi si uyu munsi. Ubuzima tuzabamo iteka ryose butegurwa muri iki gihe turimo ubu ngubu bumeze gutya. Turi muri kondisiyo zigoye, turi mu bihe bigoye, turi mu isi igoye, turi mu bantu bagoye, turi mu biturwanya byinshi, turi mu bigeragezo, ariko aha ngaha nubwo bimeze gutyo niho dutegura ubuzima bwacu nyakuri tuzaba mu iteka ryose. Ntabwo uzajya mu buzima bw'iteka ryose bwiza nk'uko tumaze kubibona utabiteguye uyu munsi. Niyo mpamvu tubabwira ibizabaho byiza kugira ngo bitume nawe ugira umwete wo gufata ayo mahirwe kugira ngo uzabashe kuba muri ibyo byiza turimo kuvuga. Iyo umuntu avuye muri uyu mubiri ntabwo aba agikoze ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyamuhesha amahirwe yo kuzaba ubuzima bwiza, ahubwo dutegura ubuzima bwacu tukiri bazima. Ubuzima bwacu bwiza nyuma y'ubu ngubu tubutegura nyine muri iki gihe. Iyo tubabwira Yesu tuba tugira ngo tubibutse ko hari amahirwe yabonetse kuri iyi si, tubibutse yuko hari umukiza waje agushaka nange nshaka kugira ngo aguhe amahirwe yo kuzaba mu ijuru no kuzaba muri ubu bwami bw'imyaka igihumbi hamwe na Yesu. Uyu mwanya witeguye kuba wakumva impanda iramutse ivuze? Uyu mwanya wicaye ufite Yesu muri wowe? Uyu mwanya wicaranye iki? Kuko ubuzima bwawe nyakuri ubutegura muri uyu mwanya muri iki gihe ukiri muzima. Mu gihe ugihumeka, mu gihe ugihumeka ubu ngubu nicyo gihe cyawe cyo kwiteganyiriza, cyo guhitamo aho uzaba. Hari abazava muri ubu buzima bajya muri gihenomu bazabanza kwakira Yesu, hari abazava muri ubu buzima bajya mu ijuru ari na bazagarukana na Yesu kwimana imyaka igihumbi hano kuri iyi si. Abo rero ni abahitamo Yesu uyu munsi uyu mwanya bakamwakira mu bugingo bwabo, nibo bafite amahirwe yo kuzaba muri ibi ngibi tuvuga byiza. Ibi byose tuvuga byiza byaba ibyawe nawe, ntawe Imana ibyima, ahubwo Imana iguha amahirwe yo kugira ngo nawe uzabibemo. Akira Yesu mu bugingo bwawe, niba kandi ufite Yesu mu bugingo bwawe komeza ufate umwanzuro mwiza wo kumwubaha umunsi ku wundi, hanyuma impande zavuge tuyumve tuzamurwe tubone Yesu mu gicu tumusangeyo atugeze mu ijuru. Tuzagaruke kwibana nayo imyaka igihumbi hano kuri iyi si, ari nabwo tubonye uyu munsi tube muri ubu bwami natwe twumve twajoyinge twumve ibyiza by'ubu bwami bw'imyaka igihumbi bwa Yesu, twumve uburyohe bwabwo, twumve umunezero uzaba muri ubu bwami bw'imyaka igihumbi kuri iyi si. Ibi bintu mbabwiye n'ibindi ntavuze tuzabashe kubibona icyo gihe
ariko uyu mwanya Yesu agomba kuba ari mu bugingo bwawe nicyo gisubizo niryo banga tujye gusenga Imana Yesu mwakire mu bugingo bwawe niba utamufite Yesu mwubahe kubaza mwubahe niba yamaze kumwakira kadusenga Imana urakoze nabi Yesu udukumbuje imyaka igihumbi y'ubwami bwawe kandi tubonye ko tuzaba muri ubu bwami tuzaba tuvuye mu ijuru tugarutse kuri iyi si mu bwami bwawe imyaka igihumbi kandi uzadusubiza n'ubundi mu ijuru kuba iteka ryose aya mahirwe angana gutya umuntu wese abasha kuyabona ariko binyuze muri wowe ndakwinginze mwami Yesu kugira ngo ushoboze umuntu wese wumvira ijambo n'abazabyumva nyuma kugira ngo buri wese aya mahirwe ayafate n'amaboko yombi buri wese aba gutunze Yesu ushoboze buri wese kugutunga muri we kandi abatagufite nonaha ubashoboze mwami bakwakira mu bugingo bwabo kugira ngo amahirwe ye kuzabacika aho kujya muri gihe noma ahubwo bazabe muri ubu bwami bw'imyaka igihumbi kandi tuzabeho tubibone tujya mu ijuru kubana nawe iteka ryose byambaje mu izina rya Yesu amen kandi bayigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe.